Yesu ashimwe, bene data, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Amina. Turabakunda cyane, twari tubakumbuye nanone. Tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana, umwanya tubaganiriza iby'Imana dushyize ku mutima, kandi twibwira ko twese hamwe ndamwe natwe ubwo dufatwa nabyo kuko tuba bivuye mu Mana yacu. Amina. Reka nsaba umukozi w'Imana asenge, tudatinze hanyuma dutangire kumva ijambo ry'Imana. Mwami Imana turagushima cyane kuko uri Imana nziza, uri Imana yo gushimwa, uri Imana yo gukorerwa, uri Imana yo gutambirwa, uri Imana ikomeye, uri Imana yo gusengwa, uri Imana ishobora byose, uri Imana iturinda, uri Imana itwitaho. Turagushima rero kudugejeje kuri aya masaha y'uyu munsi, tugihumeka umwuka w'abazima. Ni kubwo imbabazi zawe mwami tugirira, ni kubwo ubuntu bwawe Mana, n'ukuri iyo byose ubikora ntacyo dutanze, yewe nta n'ikiza dukoze, ubikora kubera ko ufite urukundo rwinshi, ubikora kubera ko uri urukundo. Icyubahiro ni icyawe Mana. Ubu rero tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuvuga ijambo ryawe mwami nk'uko wabiduhamagariye. Duciye bugufi ngo icyubahiro cyose kibe icyawe, ndetse Mana turingize kugira ngo ubanze utweze udutunganye, utubabare gukiranirwa kwacu kose, amakosa yose, amafuti yose tuba dufite, uyakuzeho amaraso yawe Yesu, kugira ngo utwereze uyu murimo, utwereze uyu murimo kandi utwishimire, kandi uyu murimo ugire umusaruro. Urakoze rero, reka tuguhamagare mwami muri iki cyicaro, uze abayo uvuga, ntaba ari twahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru, ngaho tunyuzemo mwami ibyo ushaka ku bwoko bwawe bwumva, uturinde kugabanya, uturinde kongera, tuvuge tubwirijwe nawe mwami, kandi ni ukuri abari ukora byose, kuko ni wowe Mana ifite byose mu kuboko. Urakoze rero, reka twebwe ducishwe bugufi, wowe ushyirwe hejuru kuko uri Imana, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Urakoze cyane, abisenga. Amina. Twinjiye mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Tubanze tubibwire gatoya nanone, agenda hari umuntu waba utubonye ari ubwa mbere atubonye. Iyi ni channel yitwa Kwizera Yesu TV. Ngiye kuvugana namwe ubu, ndi Pastor Silas Kanyabigega, ndi Dr. muri teoloji, ariko icyo nshima cyane ni agakiza k'Imana kaba muri jyewe, nuko Imana yangiriye ubuntu ikampa agakiza ku buntu nkaba nzajya mu ijuru. Ni ikintu gikomeye, nshimira Imana cyane, ni agaciro ka mbere mfite ku buzima bwanjye. Rero nsabe mushiki wanjye. Nitwa Venancia Kanyabigega, nzwi ku izina rya Mama Joyce, nkaba ndi umufasha wa pasiteri. Ubwo rero turabashuhuje mwese abadukurikiye, turabashuhuje bakozi b'Imana, dufatanyije urugamba rwo kugabura ubutumwa bwiza, turabaramukije mwese abadukurikira, tubabwira ko natwe tubakurikira ku maceno atandukanye. Ni ukuri twese turi kumwe, tujye mu mwuka umwe, duhagarare mu birindiro, duhagarare mu muhamagaro, kubera ko tuzi neza ko umuhati wacu atari ubusa ku mwami. Ndabasuhuje rero mwese, Imana ibahe umugisha. Amen, amen. Turabasuhuje mwese kuko nk'uko bivuze ku migabane yose y'isi. Amina. Muri Afurika, Burayi, Amerika, Australia, Asia, hose turabasuhuje. Turasuhuza na channel yitwa Iyobokamana, iyobowe na Joel, nayo turayisuhuje kuko bajya bakunda kudusuhuza nabo. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Turasuhuza abakozi b'Imana mwese, uko mukora umurimo w'Imana tuzi ko biba bitoroshye. Turabasuhuje mwese kandi dusuhuje n'abakunda kumva ijambo ry'Imana mwese. Twasuhuza benshi mu by'ukuri, abadukunda ni benshi, abadukurikira ni benshi, ariko natwe turabakunda kandi abo dukurikira ni benshi. Ni ukuri mwebwe dufatanyije ururimi, turabashuhuje kandi turabwira ngo mukomere. Amen, mukomere, amen. Imana dukorera izaduhemba. Amen, amen. Rero twinjire mu ijambo, tugusomere ijambo ry'Imana. Uyu munsi ijambo Imana yadushyize ku mutima turarisanga mu Batesaloniki ba mbere igice cya gatanu. Reka duhere ku murongo wa 12 tugeze ku murongo wa 24. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ariko bene data, turabingingira kugira ngo mwite ku bakorera muri mwe
babategekera mu mwami wacu babahana mu bubahe cyane mu rukundo kubw'umurimo wabo mugirirana amahoro kandi turabahugura bene data kugira ngo mucyaha bica gahunda mukomeze abacogora mufashe abadakomeye mwihanganire bose murebe hatagira uwitura undi nabi yamugiriye ahubwo mujye mukurikiza icyiza iteka mu byo mugirirana no mu byo mugirira abandi bose mwishime iteka musenga ubudasiba mubibaho byose muhore mushima kuko ari byo Imana ibashakaho muri Kristo Yesu ntimukazimye umwuka w'Imana kandi ntimugahinyure ibihanurwa ahubwo mugerageze byose mugundira ibyiza mwirinde igisa n'ikibi cyose Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora amen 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 aya magambo yose no bisaryoshye amen ariko ndifuza ko twavuga ku ijambo tubona ku murongo wa 23:24 havuga ngo Imana y'amahoro ibeze rwose amina kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe amina bitazabaho umugayo ubwo umwami wacu Yesu Kristo azaza amina ibahamagara niyo kwizerwa no kubikoreza bikora haleluya amen amen ana magambo meza cyane ayanga yandi yo hejuru nayo umuntu yavugaho cyane nayo ariko kanibande ku murongo wa 23:24 aho ngaho gusa niho ngiye ndashaka gutuvugana uyu munsi none bise harimo ikintu gifatika cyifashije ubugingo nawe kandi cyafashe ubugingo bwawe nababwiye ko ijambo ry'Imana ukuri usomye uyu munsi ukaryumva ejo ryumva mu bundi buryo Imana ashaka kuryumvamo ntabwo riba rihindutse ariko buri munsi ngo nibyawo ibyo kurya nibyo Yesu yavuze ngo mujye musenga ngo udehe ibyo kurya byacu bya buri munsi by'uyu munsi by'uyu munsi ni ukuvuga ngo ibyo kurya by'uyu munsi rero Imana ishatse ko turya uyu murongo cyangwa se imirongo uko ari ibiri gusa niyo tugiye kuvugaho ahantu haravugwa mu by'ukuri ibintu nshaka kuvugaho nka bitatu cyangwa se reka mbivuge yenda kimwe harimo kuvugamo amahoro ngo Imana y'amahoro ibeze rwose aya magambo yose nasanze hakubiyemo ikintu cyo kwezwa ikintu cyo kwezwa ntabwo umuntu azajya mu ijuru atejejwe kuko ngo utejejwe ntazabona umwami Imana bro aya magambo y'uyu munsi agiye mu bikorwa ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe wazajya mu ijuru niyo mpamvu ari amagambo y'ingenzi ngira gutega amatwi wumve nange ntega amatwi numve kuko aya magambo Imana yashyize mu bikorwa kandi irabishoboye wajya mu ijuru nange nazajya mu ijuru nubwo ko aya magambo ni amagambo afite agaciro cyane mu by'ukuri amahoro iyo havuzwe amahoro ubundi hahita humvikana mbese ko ari umugisha uturutse mu kubaha Imana iyo wubashye Imana iguha amahoro iyo wubashye Imana wumva muri wowe haje amahoro wumva muri wowe hari ukuntu hari amahoro nubwo waba ufite n'ibigeragezo nubwo waba ufite n'ubuzima yenda butoroshye n'intambara nyinshi ariko iyo haje umwe cyitwa amahoro biba bigaragaza yuko wubashye Imana biba bigaragaza yuko mu by'ukuri ufite igihatsi ibindi byose kuko nacyo Yesu yabwiye abigishwa bati mbasigiye amahoro amina kuko Yesu yari azi ko icyo abantu bakeneye cya mbere ari amahoro si amafaranga si amazu si imodoka si indege icyo Yesu yabonye abantu bakeneye umuntu aba akeneye kurusha ibindi byose ni amahoro yo mu mutima cyane cyane ubwo ni ukuvuga ngo Imana yacu rero y'amahoro Imana yacu umutunzi w'amahoro amina nibyo Pawulo yavuze ahangaha ngo iyo Mana y'umutunzi w'amahoro ibeze rwose amina ibeze rwose
kandi Paul asobanura ukuntu Imana ashaka Paul asobanura ukuntu ashaka ko Imana yabeza ngo ibeze rwose mwebwe ubwanyu ruba ngo hatavuyeho na kimwe kukuntu uteye wowe niyo mpamvu yavuze ngo Imana nyine ihere ku mwuka wawe ihere ku bugingo bwawe ihere ku mubiri wawe ibyo byose birindwe urumva ntacyo yasize tugiye kureba gato rero mu by'ukuri uku kwezwa uko ariko kwezwa k'umukristo ni kubumbye ubuntu bw'Imana kuri twebwe cyangwa bibumbye ubutunzi dufite bukomoka ku buntu bw'Imana nubwo ngo kwezwa kwacu suko turi beza ubwacu suko twakwigira abantu beza suko wakwigira igitangaza suko nange nakwigira igitangaza ngombe umuntu wejejwe cyangwa ni Yesu ubwanjye oya ahubwo ni Imana ubwayo itweza ngo y'Imana kwejeje ujye umenya ko ari umuntu ugiriwe kandi ni nicyo kintu kiri hejuru mu buntu tugirirwa n'Imana kuko iyo wejejwe nyine Imana ibiguhaye byose ibiguhaye ijuru ibiguhaye agakiza ibiguhaye byose kandi bikanyura mu maraso yande mu maraso ya Yesu amaraso ya Yesu yakwejeje ububonye imigisha yose iva ku Mana iyo amaraso ya Yesu akogeje akwejeje ububonye ibyiza byose Imana itanga kuko amaraso ya Yesu akwejeje nta kibi ishigaje ibiguhaye byose nayo ibikwihaye nayo ibikwihaye urumva ko kwezwa uyu munsi tukwiga ijambo rikomeye bene data kwezwa niba wumva utejejwe ndagira ngo uyu munsi iri jambo ryo kwezwa uryumve kandi turangize kurivuga hari ukuntu nawe kwezwa kukugezemo ngo mwezwe kandi Paul akavuga ngo mwebwe ubwanyu murumva uko mwakabaye n'umwuka wanyu umwuka ni iki rero umwuka ni kimwe mu bitugize ariko kidafatika utabona n'amaso urumva ni uburyo mbese Imana yakoze butuma tubasha kubaho mu buryo bw'umwuka tukabasha guhumeka mu buryo bw'umwuka uburyo ko duhumeka mu buryo busanzwe no mu buryo bw'umwuka turahumeka niyo mpamvu umuntu yagiye mu kure y'Imana ubuhumekero bwe buba bwagize ikibazo nuvuga ngo iyo umwuka w'Imana muri twe cyangwa se ubugingo bwacu bw'umwuka iyo buhagaze neza biba bigaragaza yuko dufitanye ubusabane n'Imana iyo tuvuze umwuka rero ni ukuvuga ngo mutege amatwi mwumve ahantu hariho ibyaremwe byinshi hariho abantu cyangwa se umuntu ni ikiremwa nawe hakabaho n'inyamaswa n'ibindi bifite ubugingo mbese nuvuga ngo ndashaka kuvuga wenda ibifite ubugingo bihumeka bifite amaraso bifite tuvuge umuntu n'inyamaswa tuvuge ko ntangiro zimeze urugero rimeze gutyo uburyo umuntu n'inyamaswa hari ibyo bahuriyeho ariko iyo hajemo umwuka inyamaswa iyigirayo kuko inyamaswa ntabwo igira umwuka kuko umwuka ubugingo bw'umwuka bugirwa n'umuntu gusa kuko umuntu niho atandukaniye n'inyamaswa umuntu afite ubushobozi Imana yamushyizemo bwo gukominika n'Imana bwo kuvugana n'Imana bwo kumva rangaje byo kumva icyo Imana yavuga bwo gusabana n'Imana umwuka utuma tugira itandukaniro n'ibindi byaremwe byose kuko nta kindi cyahawe ubugingo bw'umwuka uretse umuntu ubwo rero iyo Paul akavuga ati mu byo rero nshaka ko Imana ibezamo yeze n'umwuka wanyu yeze umwuka wanyu ari kubivuga hariya rwose ngo Imana ibeze rwose kandi rwose mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu urumva ko umuntu afite umwuka we uwo mwuka rero ugomba kuba wejejwe ikindi Paul yavuze ngo ibeze kandi n'ubugingo bwanyu urumva none hajemo ubugingo rero iyo bujemo bwo
tuburiyeho n'ibindi n'inyamaswa tuvuge ubugingo iyo uvuze ubugingo uhita wumva ibintu bijyanye ndakwivuze yego iyo uvuze ubugingo uhita wumva ibintu bijyanye n'ubugingo ibintu bijyanye n'ubugingo harimo tuvuge appetit nko kuryoherwa kuryoherwa iyo bakaranze ukumva bakaranze nk'inyama hirya aho ngaho wumva uhumuriwe ibyo ni inyamaswa zishobora kubigira donc appetit kuryoherwa n'ibyo kurya biri muri ntuze y'ubugingo n'inyamaswa zishobora guhumurirwa zishobora kuryoherwa n'ibyo kurya cyangwa no kubihirwa ibyo biza mu bugingo ikindi kiza mu bugingo ni ibyifuzo n'ibishuko ibishuko ibishuko ibintu nk'ibyo bijyana mbese bituma umuntu cyangwa amakenga ibishuko kwikanga ikintu ndashaka kuvuga ku bishuko cyane cyane ubwo ni ku muntu hanini ariko n'inyamaswa iyo ukurebye hari inyamaswa ureba umuntu kuva ishatse kumurya mvuge nayo ibimwifuje kwifuza ibishuko nabyo biza mu buryo bw'ubugingo iyo tubihuriyeho n'inyamaswa nazo zigira kwifuza ikintu kwifuza kurya umuntu kwifuza ku mbese ibintu nk'ibyo ngibyo tubihuriyeho n'inyamaswa ibyo biza mu bugingo ntabwo biza mu mwuka ibindi biza mu bugingo urukundo gukunda ukumva ukunze umuntu cyane cyangwa ukumva ntuntu namukunze yenda ibyo byose ibyo biri mu bugingo ntabwo biri mu mwuka urumva ko Pawulo yaravuze ati Imana ibeze mu buryo bw'umwuka ariko ibeze no mu buryo bw'ubugingo kuko ahubwo mu buryo bw'ubugingo iyo hejejwe hagufasha kwezwa neza mu buryo bw'umwuka kuko ubugingo nibwo butugerageza cyane ariko noneho bwatugerageza bigatuma ubusabane cyangwa se ubugingo bw'umwuka ntibukomeze gusabana neza n'imana yacu akenshi bipfira mu bugingo kuko mu bugingo bwo mu bugingo mvuze apeti mvuze kwifuza mvuze gukunda n'ibindi kubabara kugira emosiyo ibyo byose biri mu bugingo ibyo rero byafegita bishobora kwica ubusabane bw'ubugingo bw'umwuka ufitanye n'imana kominikasiyo yawe n'imana ishobora kugira ikibazo bitewe n'ubugingo bwawe butameze neza wemereye ko butwarwa n'ibi ngibi ubugingo butameze neza iyo bwabaye bubi bwangiza umwuka urumva rero ko mu by'ukuri ubugingo ntabwo bufite umwuka muri bwo ubugingo ni ukuvuga ngo bukora ibyabwo ariko umwuka nawo umwuka wukora ikijyanye no hagati yawe n'imana ubugingo bw'umwuka bukorana n'imana direct none ubugingo busanzwe bwo buri muri wowe nyine udiringa nabwo urwana nabwo nibwo buteza ibibazo cyangwa se ukabutegeka bukakubera igisubizo cyiza ku bugingo bw'umwuka rero Pawulo yavuze ati mana yanjye imana y'amahoro ubwo ugiye kweza aba bantu ubeze uko bakabaye ubeze bose uko bakabaye kose noneho uko bakabaye ahita abivuga uhere ku mwuka ukurikizaho ubugingo hanyuma hakurikiraho umubiri nawo ni umubiri nyine murabuzi umubiri ni ukuvuga ngo ni iki cya envelope turimo gihishe ubugingo kigahesha n'ubugingo ubugingo n'umwuka ni ukuvuga ngo umubiri wacu na envelope ibitse muri yo ubugingo ikabikamo n'umwuka aho Pawulo byose abivugira ngo ati uwo muntu we uko yakabaye uwo muntu wuzuye gutyo niwo nshaka ko arindwe wese arindwe ariko uhere ku mwuka ukurikizeho ubugingo ukurikizeho n'umubiri we ariko ikintu kiza nshaka kubabwira ku mubiri umubiri w'umukirisito ni ikintu cyejejwe ni ikintu cy'agaciro umubiri w'umukirisito ni ubutunzi bukomeye umubiri w'umukirisito iyo ubitse neza ibingibi birimo imbere umubiri w'umukirisito iyo ubitse neza ubugingo ukabika neza umwuka
umubiri wa uba wejejwe umubiri wa uba wagaciro umubiri wa nkazaha bahubwo mu maso y'Imana nuba umubiri umubiri w'umuntu ntago wose ari mu bitego no kuno wa ukoresheje bitego no nibajwe rimwe muri yamvero bavuka imeze eh urumva ko umubiri nawo ni ikintu dukwiye guha agaciro kandi ntabwo twemere kukoresha byo twishakiye byo twishakiye oya insengero z'umwe eh n'urusengero rw'uwiteka umubiri wacu umubiri w'umukristo niwe nshaka kuvugaho ubitse ubutunzi bukomeye ubitse umwuka ari uguhesha kuvugana n'Imana umubiri w'umukristo uhetse ubugingo harimo za emosiyo zose bitwavuze ibitekerezo byawe ibyo wifuza byo gukunda kwawe ugambirira ibi byose bibitswe n'umubiri wacu urumva ko umubiri nawo umubiri ufite agaciro nanone cyane nanone dukwenda kuwubaha ntitukawusuzugure umubiri ujye uwufata neza niba ko abadamu bo babigezeho bawusiga amavuta bakagira isuku bakirimbisha cyane ariko si cyo cyangombwa cyane nanone ariko nacyo nicyo kuko ugomba kuha agaciro kawo ukawufata neza ntugomba kuwangiza ntugomba kujomba icyuma ntugomba kuwusharaturaho kubishushanyaho inzovu cyangwa intare cyangwa kuwushushanyaho umuntu ukunda hano biriya ntabwo ari byo umubiri w'umukristo ugomba kuba wejejwe ukawo ukoga ukagira isuku ukawusiga amavuta ibyo nta kibazo ukirinda kuwushyiraho ibintu wishakiye ukirinda kuwubabaza ukirinda kuwexpoza mu byawangiza niyo mpamvu nta nubwo yemerewe gukubita umuntu nk'urushyi kuko gukubita wa mubiri umubiri ntugomba kubabaza umubiri w'umuntu n'uw'agaciro mu maso y'Imana kuko ubitse ubugingo ubitse umwuka ubitse ubutunzi bw'Imana mu mubiri w'umukristo harimo ibyiza Imana ikeneyemwo bikomeye mu mubiri w'umukristo Imana ije nubwo izajya igusanze ariko izigendere kureba ibiri muri uwo mubiri wawe izijya kureba umwuka ubugingo bw'umwuka buri muri wowe uko bumeze Imana ibije kureba ubugingo bwawe buri mu mubiri uko bumeze urumva ko umubiri w'umukristo ufite agaciro kuko niho Imana iza kureba ubutunzi bwayo kandi ikindi nanone iyo turi gukorera Imana nk'uku dufite imibiri mizima urumva nabyo binezeza Imana niyo mpamvu Imana iturinda ikarinda imibiri yacu ntigira ikiba kugira ngo tubashe gukora ibikorwa byiza tubashe gukora ya mirimo myiza Imana yaturemeye tuyikora nyine dufite imibiri mizima imeze neza imibiri rero nayo igomba kwitabwaho kandi navuga ko mu bintu mbere yuko tuhava nuko Yesu aje muri iyi si aje kudupfira yemeye ko umubiri we ubambwa yemera ko bagutera imisumari yemera ko bagutera icumu yemera ko umubiri bawushenjagura bakawumenagura kugira ngo muri uko kumenagura imibiri yacu ibe nayo bibaye gutyo muri uwo wa Yesu nuvuga ngo iyo wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza nawe uboneka nk'uwabambwa ukanababarirwa nyine twapfanye na Kristo kandi tuzukana nawe nuvuga ngo uyu mubiri nyine uyu mubiri nababwiye ubitse ubutunzi bw'umwuka n'ubutunzi bw'ubugingo Kristo yemeye kuwushyira ku musaraba kugira ngo ubwo bazawubabaza bakanawica natwe bizabe igishushanyo cy'iwacu gusa nk'aho nabo bari nk'uwa Yesu ukababajwe gutyo urubanza rw'ibyaha rukaba rurangiye kuko muri uwo mubiri nyine muri uwo mubiri wa Yesu urumva harimo umwuka we nawe harimo n'ubugingo bwe nuvuga ngo iyo wemeye Yesu nk'umwami n'umukiza mu by'ukuri nawe uba wejejwe kuko uba ufashe amahirwe yose Kristo yazaniye abantu akayasubiza ku musaraba bityo rero umubiri wa Yesu warahanwe niyacu ubwo yarahanwe abamwemeye kandi kubera ko Yesu yababaye gutyo ku musaraba ni ukuvuga ngo abamwemeye natwe yabamwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu burya ngo ajya babarana natwe ajya babarana natwe mu bitugerageza kubera ko uko yababaye yambaye umubiri natwe iyo turi kubabara twambaye umubiri tugeragezwa Yesu ababarana natwe akanadushoboza akanadufasha akaduha kwihangana kubera ko nawe yambaye umubiri ariko nkunda Yesu amina iyi myaka 30 ningahe Yesu yamaze kuri isi yambaye umubiri bimubashisha kumva intambara dufite y'uyu mubiri bimubashisha kumva
akaga turimo mu gihe tucyambaye uyu mubiri aya nta mpamvu burya abamarayika ngo ntiwamubwira ngo aze muri iyi si nawe ngo rwane ntambara nke yacu nawe azitwa umwana w'Imana uretse ko nta nubwo yanze muri bibiliya ntiyagukundira kuko uyu mubiri barawutinya kuko mbona uyu mubiri nyine niho intambara zose zikorerwa urugamba turwana imbere muri uyu mubiri niho ibitero bya Satani niho bigabwa ariko byaba na ngombwa n'umubiri nawo ukagabwaho ibitero nawo nawo ubwawo nubwo aho ntukingiye ntabwo ukingiye ntabwo urumva ko turi muri condition zigoye ariko kandi Paul yavuze ngo mana ubeze tumusubiremo aya magambo Imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe ndumva ngo umubiri n'umwuka n'ubugingo byose barifuze ko birindwa ngo bitazabaho umugayo ubwo umwami Yesu Kristo azaza amina urumva ko Paul yashatse yaraduhakiwe yarakoze yaraduhakiwe Paul rwose mu munshimire cyane yati mana abantu turi kumwe intambara bafite ndayizi ndagoye ndakwinginze urinde umwuka umurinde uko bakabaye wose rudasize na hamwe mu by'ukuri yabuze ukuntu agenda asobanura avuga ati byose uko umuntu yakabaye sinabimega sindimbana ariko nibura urinde umwuka wabo urinde n'ubugingo bwabo urinde n'umubiri wabo n'imibiri yabo ibindi ubwo yenda ateko uko ndashaka ko barindwa uko bakabaye yavuze mu kinyarwanda cyiza avuga ngo Imana ngo ibeze rwose nubwo ngo ibeze rwose nubwo uko umuntu yakabaye wese umuntu wese yezwe noneho adondagura nyine umwuka ubugingo umubiri ati ibyo ngibyo byose byo ndabivuze byo ubyeze rwose urumva ko dufite amahirwe cyane byo kwezwa muri ubu buryo kwezwa no kurinda ibintu bibiri Imana imaze kukweza irakurinda hagamijwe yuko nyine Yesu azagaruka utazaboneka nk'umugayo tubashaka ko Yesu ngo na Yesu ugatuza tuzasa nawe nta mugayo nyine ntabwo uzasa na Yesu ufite umugayo niwo ngo kugira ngo we kugira umugayo ni uko wawejejwe ubugingo bugomba kuba bwejejwe umwuka ugomba kuba wejejwe umubiri ugomba kuba wejejwe bityo iyo bikozwe gutyo uko ari bitatu n'ahandi Paul yavuze ngo hose icyo gihe nta mugayo w'ukuriho none Yesu akazatunguka yahishurwa ugasa nawe amina amina dusezera ku ijambo ryiza cyane ku murongo ukurikiyeho haravuga ngo ibahamagara ni yo kwizerwa no kubikora izagira gute izabikora amina amena amena amina hari abantu benshi bafite ubwoba bahora mba nigeze kubwirwa igihe kimwe ko hari abantu ngo bigeze kwirirwa basenga iyo korari ahantu ntashatse kuvuga ngo birirwa basenga Imana kandi byose muri korari ibyo byose igihe ntekereza ko bari bakijijwe nubwo bataba bose ariko byose bari bakijijwe bashobora no kuba ari bose rwose bari banakijijwe bose ariko ngo birirwa basenga ngo mana ngo wongere utwandike mu gitabo cy'ubugingo ariko sengesho basenze umunsi wose mu by'ukuri mu gitabo cy'ubugingo umuntu yandikwamo inshuro imwe mu gitabo cy'ubugingo umuntu yandikwamo inshuro imwe kandi Imana yacu ntabwo ifite buranko yo gusiba aho yanditse izina ry'umuntu mu bugingo ntabwo Imana yacu ari nk'umupolisi uhora yubikiriye ngo ndebe ko yakora icyaha musibe Imana yacu ahubwo igize iyo igize iyo wizeye umwami Yesu Imana ibisamira hejuru ikakwandika mu gitabo cy'ubugingo ntabwo yifuza kugusibamo niyo mpamvu rero gusenga ngo mana ngo wongere unyandike mu gitabo cy'ubugingo kandi wanditswemo ni isengesho ntabwo ari icyaha ariko ni isengesho ry'ifawuzi ni isengesho Imana ibona nyine ko ari isengesho rimwo ubujiji nta ntibibi cyaha ariko usobanukiwe aho gusengera iki ngicyo wasengera ibindi hari ibindi wasengera cyo kwa rutari shwa utazi neza ko wanditswemo kuko tujya tubivuga pasi tujya tubivuga kandi reka abantu bajye banabimenya umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga nuko uvuga ngo umwana w'Imana nyakuri wanditse mu gitabo cy'ubugingo mu by'ukuri agomba kuba azi igihe byabereye
ni ryari wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ugahindukira ukareka ibyaha ukihana ukatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami ukapfukamo kumusaba imbabazi z'ibyaha byawe ugahindukira ukakira Yesu mu bugingo bwawe kandi ukumva ubuzima bwawe burahindutse neza neza ukumva urahindukiye aho yabagasihureba ukumva ubaye umwana w'Imana ukumva amahoro ukumva umunezero ukumva muri wowe haje mwindirimbo nshya ukumva ubaye umwana w'Imana ukumva umukozi w'Imana ukumva ufashe urundo rugendo umuntu agomba kumenya igihe byabereye mwene data niba utazi icyo gihe byabereye niba utazi igihe wavukiye ubwa kabiri niba utazi igihe wakirijwe usanze iyo sengesho ngo wandike mu gitabo cy'ubugingo nta kosa waba ufite kuko waba wakiriye Yesu ariko igihe uri shua ko wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukagira ukambikwa imbaraga z'umwuka wera ukuza umwuka wera ugahamya Imana muri wowe hari igihe umuntu ajya amenya akaba yamuba nk'umunyantege ntakagira te kuko turi abantu ariko mu by'ukuri umuntu yagombye kumenya igihe yakirijwe igihe yakiriye umwami Yesu kuko iyo utabizi aho ni ikibazo gikomeye dufite ubwoba ko abantu benshi bagenda mu bigare hari nk'umuntu uvukira mu itorero cyangwa se akavuka ababyeyi be bakijijwe akakura muri Sunday school akazabaho gutya ariko ntazagira umwanya we personeri wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe iryo nikoze hagomba kubaho umwanya wawe bwite wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukabimenya ukumva muri wowe birabaje nyikwishije ijambo ry'Imana rivuga ukumva birabaye ukabihagararamo kuko aho hantu harakomeye kuko hari nk'abantu bazaza ati ngiye navukiye mu itorero mvuka ndi umuririmbyi umwana mutoya mbanza muri korali y'abana njya muri korali y'urubyiruko nyuma njya muri korali inkuru ndakomeza mba n'umuvuga butumwa ariko ikintu cyo kuvuga ngo nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye ngo ndumva ntacyo nakoze kangufashe aho ngaho impamvu nayivuze ni uko abo bantu ndabazi ziko bagenzi ko mu by'ukuri bo nta gipimo cy'uko wenda umuntu akijwe n'abafite ariko uko mbazi mu by'ukuri gasengesho ntabwo ari iryabo ni ba bantu nzi ko bakijijwe bageze ku musaraba n'abakozi b'Imana nzi mbo simpanya ko ntabwo navuga ko bazi ko badakijijwe oya ahubwo ni isengesho nyine umuntu aba afite impungenge y'uko yaba adakijijwe nibyo twavuga nyine duhereye kuri uyu murongo tugiye kuvugaho mu kanya niyo mpamvu uvuze aya magambo ubundi biranasobanutse muri Yohana wa mbere ibice bitanu 13 haradutse ngo ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana ko mufite ubugingo buhoraho nuvuga ngo ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana nuvuga ngo iyo uzi ko wizeye umwami Yesu nta kushidikanya kundi mu by'ukuri ubukijijwe ukizwe ubone ntabwo biterwa n'uko uri mwiza wowe ahubwo biterwa n'uko wizeye uwagukijije ubwo rero iyo uzi neza ko Yesu yagupfiriye ukabuze ko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukabubyemera gutyo uzi ko uri ferme muri byo kuko niko bimeze mu by'ukuri ukwiye kumenya ko ukijijwe niyo mpamvu hari yabyanditse avuga ati ndabizi hari abakristo benshi bahora bashidikanya bahora bafite ubwoba kuko impamvu ivuga ahangaha nuko satani iki kintu ni intwaro satani akoresha kugira ngo aguheze mu gihirahiro aho kugira ngo utere imbere mu by'umwuka ugomba ufite impungenge ko udakijijwe utazajya mu ijuru bityo no kugwa birashoboka kuko wavuga utumva uko ndibuka yumva ndumva ntakijijwe ushatse ibintu nabishingukamo kuko sinkijijwe n'ubundi sindanakizwa sinzabishobora noneho urumviye n'intwaro ikomeye satani yaje gutyo akwereka ko udakijijwe aba yaje nabi ntabwo nta majyambere y'umwuka bagiramo oya ntayo ahubwo uru rwanda ruri mu ntambara nk'iy'umwana w'uruhinja ukivuka udakura kubera aho ngaho ugasa nk'aho wavutse uyu munsi kandi umaze imyaka icumi uvutse umukozi w'Imana yose kubyigisha avuga ko abantu bagomba gukura mu by'umwuka abantu bagomba gukura mu by'umwuka bakagira ikigero basiga bakagera ku kindi bakagera ku kindi ntabwo abantu bagomba guhora aho bameze nk'impinja ziramizwa amata bagomba no gukura bakarya iby'abantu bakuze bagomba no gukura bakamenya guhangana na satani bagomba gukura bakamenya urugamba duhagaze mu ko rurwanwa badahora n'ubwoba abantu bagomba gukura noneho bakagera mu cyiciro
cyiciro cyo kurwana urugamba rukomeye noneho kubera ko uko dukura uko tugenda dukura mu gakizi uko tugenda dukomera ni nako bitero bigenda bikomera bene data aho hantu muhamenye mukure mu buryo bw'umwuka umenye guhangana n'umwanzi umenye guhangana na satani umenye utahura mayeri ye kuko iyo utarakura mu buryo bw'umwuka nta nubwo utahura mayeri ya satani kubera ko buri n'umwana muto umwana muto bajya bamujyana aho wicaye niba amazina yake 10 mu gakizi ukabiri gusaba ngo mana ngo nyandika mu gitabo cy'ubugingo urumva ko mu byukuri ni ikibazo gikomeye niba umuntu waje gusenga uwo munsi akanakizwa ari gusenga isengesho nk'iryo uri gusenga umaze mu myaka 10 mwese muri gusaba ngo wandike mu gitabo cy'ubugingo akijijwe none aha ari gusenga iryo sengesho Imana mwandike mu gitabo cy'ubugingo nawe uri kurisenga umaze imyaka 10 ukijijwe urumva mu byukuri ntabwo ari byo abantu ntibakure ntibakure kubera ko nibuze ko ukijijwe mu byukuri kura ntabwo tukiri abana bo kuramizwa amata ntabwo tukiri abana bo kwigishwa ibyo kwihana ibyaha no kongera kwakira Yesu Paulo yarabivuze ntabwo tukiri abana ngo twigishwe inyigisho zibanze kuko harigihe twazigishijwe kandi ziranadufasha zigira umumaro mu gihe cyabo ariko naho tugeze mu gihe noneho cyo kwiga iby'abakuze bakuze bageze ku kigero cyo kumva ibintu mu bundi buryo njya munda kubivuga ngo turi mu bihe satani yahinduye strategy turi mu bihe satani yahinduye uburyo bwo kurwana turi mu bihe satani yahinduye uburyo bwo kuyobya abantu n'ubuhanga bwinshi na technology n'utuyari twinshi agenda anyuramo n'udukorosi twinshi aha rero niho nsaba abakristo gukura kugira ngo bavumbure ayo mayeri nibyo bavumbure ayo mayeri noneho nabo barwane mu bundi buryo reka ntabwo tuzakomeza kurwana nka kera abakozi b'imana bazajya batuza umuntu uje uwo munsi mu rusengero batuze n'umuntu umaze imyaka 10 n'ingahe mu rusengero icyarimwe uruva no guca intege n'abaje uwo munsi mu by'ukuri niba umuntu atarakizwa akwiye gukizwa nyine ibyo birumvikana ariko igihe amaze kumenya ko akijijwe ubwo tubonye ko kumenya ko ukijijwe ntabwo biterwa n'uko wiyumva wowe ahubwo biterwa n'uko ijambo ry'Imana rivuga kumenya ko ukijijwe ntabwo biterwa n'uko abantu bakuvuga ahubwo biterwa n'icyo Imana ivuga kugakiza biterwa n'icyo Imana ivuga kuri wowe niba ukijijwe nyine kuko tumaze kubibona muri Yohana wa mbere 5:13 ngo ndayibandikiye Yohana yagombye gufata ikaramu anabyandika kuko nzi ko bari abantu ntibari kumenya ko bakijijwe kandi satani ashobora kubahera ashobora guhera aho ngaho akabaheza aho ngaho none rege Yohana ndayibandikiye nko kuvuga ngo ni igihugu ajye ubibandikiye Yohana nk'umukozi w'Imana ndayibandikiye ngo mumenye ntabwo yabandikiye kugira ngo haba ikindi kindi ahubwo ngo bamenye urumva ko kumenya ko ukijijwe ni imwe mu ntwaro zikomeye z'agakiza k'Imana kumenya ko ukijijwe ni imwe mu ntwaro zikomeye mukiza akwiye kuba afite ngo ibyo ndabibandikiye ngo mumenye mwe gushidikanya he kugira abantu baza kubabwira ibintu he kugira abajwa satada baca intege he kugira ibintu bibazunguza bibagumisha aho ngaho ndashaka ko mumenya ibyo ndayibandikiye ngo mumenye yuko mwebwe abizeye izina ry'umwana w'imana mumenye ko mufite ubugingo buhoraho ibyo rero ntabwo tukwiye kubyigisha abantu buri munsi bakwiye kumenya niba umuntu akijijwe akwiye kumenya ko akijijwe agakora ibindi byisumbuye biramenyeranye ku ijambo tugiye gusoreza aho nyine twasomye hariya ngo ibahamagara niyo kwizerwa no kubikoreza bikora mwene data iyaguhamagaye iyaguhaye agakiza iyagushyize mu murimo iyatumye witwa umukirisito iyatumye wumva muri we harimo umwuka wera iyatumye wowe wumva ukijijwe iyatumye wumva hari icyahindutse mu bugingo bwawe iyakwinjije mu muhamagaro iyakwinjije muri izo mpano urimo iyaguhaye imbaraga z'umwuka ufite iyaguhaye ijambo ry'imana uri kuvuga iyagushyize mu mubare w'abakozi b'imana banakomeye cyangwa se n'uwo badakomeye cyane ariko nta mukozi bandi bakomeye iyaguhaye inshingano umurimo w'imana iyo ngiyo iyaguhamagaye niyo ipara yo kuvuga ngo ibeze umwuka ibeze ubugingo ibeze imibiri yanyu kandi niyo kwizerwa no kubikoreza agira gute nuvuga ngo izere ko imana izakugeza mu ijuru niba warakijijwe izere ko imana izakugeza mu ijuru byaze bikunze kuko imana nta yacu ntibeshya ngo niyo kwizerwa ngo iyabahamagaye niyo kwizerwa mwizere imana abamaze gukizwa
babizi neza ko rwose mwageze ku musaraba wa Yesu mumenye rwose ko mufite agakiza k'Imana mumenye yuko rwose Imana yacu ariyo kwizerwa mwizera Imana mwe gushidikanya ku Mana yacu mwe kugira aho mumvuga utari ko undakijijwe koko niba ukijijwe urabizi nyine urakijijwe ko ibindi fasha abantu mu ijambo ry'Imana koresha Imana yaguhaye urakijijwe nyine Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa no kubikora izabikora Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa iza kugeza mu ijuru Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa iza kugufasha mu ntambara yo gucamo uyu munsi Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa ibigeragezo byo gucamo uyu munsi uzabinesha Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa Satani ntabwo azagutsinda Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa abademoni ntibazagushobora Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa mu itorero ry'Imana nubwo hawe ntambara ntacyo uzaba Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa mu muryango wawe nubwo batakwemera Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa mu nshuti zawe zitakwemera uremewe mu ijuru Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa nubwo abantu baguharabika bakakuvuga ibyo bishakiye Iyabahamagaye Ni Iyo Kwizerwa no kubikoreza gira gute izabikora amina amina reka dusenge Imana mwami Imana urakoze kuko ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo dukunze ni ukuri Pawulo yarakoze ubwo yavuga ati Imana ubeze mu mwuka ubeze mu bugingo n'imibiri yabo yezwe kugira ngo mwami ubwo uzagaruka uzasange imibiri yabo itariho umugayo umwuka wabo ubugingo byose birinzwe bitariho umugayo isengesho rikomeye cyane Imana uri uwo kwizerwa ijambo rya rivuze ko uzabikora ijambo rya rivuze ko ugiye kubikora nanjye ndingize mwami weza abakozi bawe weza abo hahamagaye weza abo watoranije weza abana bawe mwami aho bakwakire nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo aho bose ubeze mu mwuka ubeze mu bugingo weze imibiri yabo Mana ubiyereke uko bukeye uko bwije barindwe mwami bave mu bwiza bajya mu bundi kugira ngo kuri uwo munsi uzahishurwa mwami twese tuzase nawe urakoze Imana kuko ijambo ryawe ryiza urakoze Imana ko ubanye natwe urakoze Imana ko iri jambo ridufashije urakoze ko rigiye gukora ibyinshi mu bugingo bwa benshi urakoze ko umwuka wera agiye kuriherekeza nuko riri kabasha kwera imbuto urakoze Imana ko abantu bagiye guhagarara mu murongo bagahagarara mu gakiza bagahagarara mu muhamagaro bakagukorera Imana bashize amanga kuko tuzi neza ko tuzagororerwa urakoze igitare cy'isungwa n'amahanga urakoze uwera wa Isiraheli urakoze Yesu mutanga bugingo ngakomeza kuba mu ruhande rwacu ukomeze kuba mu ruhande rw'abagukunda ukomeze kuba mu ruhande rw'abagushaka aho bagutakira ku manywa na nijoro Mana aho bose ujye ubiyereka wa Mana we kuko uri Imana y'urukundo rwinshi uri Imana yumva kandi igasubiza uri Imana itabara uri Imana ikora ibitangaza Imana igitugirira neza iminsi yose urakoze rero kubwira ijambo ngahora ishere imizima mu mitima ya benshi kandi icyubahiro cyose gikomeze kuba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amena amena Imana bimigisha bene data amina mu izina rya Yesu amina amena amena